neza, imbere haza ubwiza, karabo kahebuje, kebuka wumve ibyawe. Ndibuka umunsi waje inkuta zari mu muryango, umutima utaraho hafi, ukaza ijambo rimwe gusa uti dawe n'abawe bari he? Nuko urababonye maze utangira kubabwira uti babyeyi nshima iteka, maze igihe nshaka kubabwira nabonye umusore uwinye. Ni nawe nshaka rwose, mubuze naba bose, azi gutera ipasi akarusha abayihimbye adahemuka arwaye. Maze nawe n'abawe bavyumva batamumusanga mubeshye kubizi ko uri uw'umuryango, ejo uzajye kwa nyogosenge maze wumve icyo bakubwira. Masenge ati mwana wanjye uzubake maze uhirwe, usebe ibyo bigusenya, niyo utazagwa mu byinshi wowe ukagwa ibyishimo. Umunsi mwiza nk'uyu, umunsi uteye ubwuzu w'abantu beza nk'aba, bakeye bose kandi ni mucyo kumva ibyawe. Mutoni mwawe utuje, inzozi zawe ni izi, umunsi mwiza nk'uyu, aba bose ni abawe, ibi byose ni ibyawe. Ndabona abeza benshi, ndabona abasa n'inyange, ndabona impamvu zituje, ibishongore n'ibikwerere, dore mwiza bwazo. Tega amatwi wumvire ngiyi, itegereze umubyeyi wawe wamubyaye maze akakonsa, maze urebe ako gahinda n'amarira azaje mu maso. Aribaza ikikujyanye, kikukwe ku wakubyaye, kikakujyana iw'abandi, kandi ntacyo yakwimye, akabura aho akwirwa rwose. Urabizi najyaga kuvoma, maze nawe wahukira imbyeyi, musaza wacu akabura izazo, mama wacu bikamugwa neza, none mbese muragiye. Uragiye se ugiye hehe? Iyo wifashe ngo uragiye, n'uburyo iwacu turi bakeya, n'imirimo itari mikeya, uragiye ugiye hehe? Wasigara gutukira kibondo, umushuro bagafata kurekera umwana, n'ubwo mbi ntibigeraho shenge, inkoni yaza akiha umunyabwami, mbese aho ugiye uzamuzwa nawe. Mutoni mukuru wanjye, warambeshye wigeze unkunda, uri umutoni nkaba umutesi, ko watetaga nanjye bikaba uko, kuko ni iki gitumye ugenda? Nisheri. Bavugaga iya barumva urwo ruhare wose, nyuma y'uko tugatukura mu nzu, bafasha aho turimo twose, ibyo byose bizakorwa nande? Nitabwagaho nawe, iyo musaza wacu yabuganizaga, yabugusaga, wabuganizaga amata mu cyasi, agutomera ku gashyushyu, ese ibyo bizakorwa nawe? Ko dawe ntacyo yakwimye, ko mawe akora ibikwiye, ko nta nzira iranga iwacu, ko ibyo twese ari iby'abakungu, kuko ni iki gitumye ugenda? Ibitoki birabura inkingi, ibijumba ntibibura iwacu, ibishyimbo bishira byeze, imyumbati iwacu iraganje, ndibaza ikikujyana? Oya, oya ntibishoboka rwose, oya, oya nabwo ntibishoboka, ntibishoboka muto. Reka mwegerere ibihugu byombi, ntibishoboka ko ntakwifuriza guhinduka. Byaciyemo shampiyona. Umutima usubire mu nda, aho ugiye ntaho harangwa, basaza bawe baragukunda, urabizi gukunda birenze, uzamubwira uko bikwiye. Uzaherwe muri byose, uzakomeze uko bikwiye, uzatoreshe uko bikwiye, ntizaba uko bidakwiye, utazabazwa gukora. Utamutemba ituze, umwami uzira igihumbi, azira itotezwa ndabizi, inkoni n'icyo ntazi, wowe urate urabe wumva. Mutoni wa se Angelique na Kagabo Urate, iyi ntambwe nziza muteye, iyi ni inzira y'urugendo muzahora mu rukundo. Mbifurije urugo ruhire, uzabyare ko murakobwa, amata azahora ku rumuri, uzakire neza abagana hose, nako byose ibyo mutoza. Mutoni wa se Angelique, yari gahunda kwa Mutesi wa se Anathalie, mbifurije ishya n'ihirwe, agashyira muzakore nabi. Nuko ma, ariko